Ndashaka gushyiraho iherezo. Guhera uyu munsi, Jiha, ntabwo nzongera kuvuga ko uri umutinganyi. Umbabarire, umbabarire no kuba naravuze ko uri umutinganyi, umbabarire pe. Nemeye kuyoboka inzira yitwa guseba. Yago Pondate, umwe mu ba social media bakomeye cyane hano mu Rwanda, aherutse kujya ku karubanda avuga ko DJ Brian ari umutinganyi, asoma abakobwa bagenzi be mu gitsina. Kandi Yago Pondate yari inshuti cyane na DJ Brian, bari inshuti magara aha muri Kigali, ntawe utabizi. Maze DJ Brian nawe afata mikoro maze ayitegeka uko abishaka, yihanangiza Yago amubwira ko ibyo yavuze nta gihamya. Uretse gato, umviriza aha. Niba ari abaki bro, nimba kubita uruvideo uwo DJ Brian wanjye arimo kurigata umugore mugenzi we mu gitsina, afite igikoresho cy'umugabo. Oya man, oya, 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 oya. Noneho mukabona ko uwo muntu yanamusenyeye, nkabazanira n'amamesaje yaramusenyeye, ari umugore wubatse mu mujyi wa Kigali. Oya, oya. Ibyo ngibyo abafana be ntabwo muzongera Oya. kubivuga, ntabwo muzongera kubivuga. Ni ibyo ngibyo nashakaga kubumvisha. Ngewe Yago ntago ngutinya, uretse kuba narakwihoreye, kuko nabonye abantu bose barakwihoreye. Warabanje uraza uravuga, uramvuga ngo ndi umutinganyi, Ariyere ni umutinganyi. Abantu bose urabafata ubashyira aho ngaho, urabatuka. Nta wigeze atingana na bashiki bawe, nawe wigeze ufatiraho umukobwa, nta n'uyu n'umwe. Uraza utwita abatinganyi, uduteza abanyamakuru, uduteza abantu baragenda barandika mu gitondo abatinganyi, nijoro abatinganyi, ryari abatinganyi, abatinganyi, abatinganyi. Ariko noneho washyizeho akadomo, uravuga ngo ufite videwo ngewe Brian ndi kurigata mu gitsina cy'umukobwa, ngo mfite n'igikoresho cy'abagabo. Iyo videwo, ako kagozi wavuze ngewe ndiho ndagaciye, yizana yipostinge. Iya Jihadi niwe yipostinze. Ntabwo se uba ari mu kazi? Ntabwo ari gukora? Ntabwo yinjiza? Ntafite views ziruta n'izawe? Mbashije kukubwira ngo ibi ngibi ndi kuvuga, iyo mbishyira kuri YouTube channel yanjye nari kuba ndimo ndinjiza amafaranga, ariko ntabwo nshaka kurya amafaranga y'umwanda. Uraza ukanuka, ukajya kuri Melody ukangiza, ukajya kuri bandi ukangiza. Nta muntu ndigera numva wavugiye. Iyo videwo nk'uko wabivuze mu kanwa kawe, ukavuga ngo ufite videwo ndi kurigata mu gitsina cy'umukobwa, ngo mfite n'igikoresho cy'abagabo, iyo videwo uyizane. Njyewe ntabwo nyina porno, ku buryo nubwo naba ngiye muri ayo mabi nasetinga kamera. Ibyo bintu byo kwangisha abantu, Yago, waranyangishije abantu pe, ntako utagize, uzana abahungu twakundanye. Ariko se ngewe nabuze n'ahantu mpagaze. Umunota umwe uratangira ati: "Sanga umugabo wawe South Africa." Yego pe, umugabo ntabwo nabyaye ku giti, mfite uwo twabyaranye. Ibyo bintu ninjye wabikwibwiriye, nkubwira ngo umuhungu twabyaranye aba South Africa igihe cye kinini, icyo gihe kiba South Africa ukiri aha ngaha. Ariko iyo uri kubivuga uba uri kwivugishwa nk'aho wagira ngo ni inkuru wavumbuye. Ya wapi? Inkuru ya wapi? Abo bagore nasenyeye wavuze ko ari abagore bagera muri batanu. Abo bagabo nibaze batanga ubuhamya. Ariko abagabo nasenye nabo ni ibibwa kabisa. RIB irahari, kuki mutajya kurega muvuga ati: "Uyu Brian yaradusenyeye"? Urwo rurimi mwoza ku mubiri w'umuntu rugahindura ubuzima bwe, rugahindura imitekerereze ye, urwo rurimi rwa Brian rukora ku mubiri w'umuntu rugakora divorce, ni rurimi bwoko ki? Urwo rurimi noneho nanjye ndarukubuje. Urwo rurimi ni bwoko ki, kugeza ubwo unyangisha abantu ukavuga ngo ufite videwo yanjye, ngo ururimi rwanjye ngo ruri mu gitsina? Nari ndi gukina porno se? Ni ibintu nari ndi kwamamaza shaka? Ibyo ko ari ibintu bibera mu byumba, ari abantu babiri, ni uwo wari waneze araza arayimfata se? Uwo mugore se w'umugira yifata iyo videwo uyishyire hanze, noneho tujye twavugana. Waraje abantu bose urabahindanya, buri muntu wese uramutuka, utuka abantu ngo ni abana b'interahamwe, utuka abantu nijoro. Ubwawe mu kanwa kawe wavuze ngo nakubise inyundo Jihadi, ngo none ngo nawe ngo ndashaka kugukubita inyundo. Hano turi 94, turi muri jenoside? Ese ko wumva uri Umunyarwanda, ukunda u Rwanda, mama, wirirwa uvuga ngo u Rwanda, ngo u Rwanda, ngo iwanyu, ngo u Rwanda, reka sinakubwira. Ayo ni amagambo wakabaye ujya kuri live ukavuga? Nimba koko hari abantu nasenyeye, nimba koko hari abantu nashyizemo urwo rurimi bagakora amadivorce, kuki batagenda kuri RIB, ko RIB ihari, ko hari inzego? Ngo batange ikirego, RIB inkurikirane abo bana b'aba DJ. Abo ba DJ barahari mw'abantu mwe, sibyo? Abo ba DJ, ba DJ Sonia, ba DJ Rugamba, ba DJ Flix, ba DJ Crash, abo ni aba DJ b'abakobwa. Nta mwana n'umwe w'umu DJ kazi uzi mu cyumba cyanjye, uzi mu rugo rwanjye ko hasa. Ikindi kandi rero, niyo waba uri uwo mutinganyi, ntabwo umubiri ari uwawe. Uri kumva? Wiza kunyangisha abantu, wiza vuga ibintu bifite ibimenye. Ngumva ngo yaraje nganyisabisha ngo imbabazi za nyirarureshwa. Njyewe ntabwo nagusabye imbabazi za nyirarureshwa, nari mfite n'uburenganzira bwo kutazigusaba. Njyewe narabatijwe, namenye Imana, nzi icyo gusaba imbabazi bimara. Uri kumva? Ntabwo nigeze nza kugusaba imbabazi kubera yuko nari ndi kukwiyerurutsaho. Nazigusabye ngo nkure mu kanwa kawe, kuko nabonye wagira ngo mu bantu baguhangayikishije nshobora kuba kabisa narakoze ahantu hakomeye cyane, kuko Briane, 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 narakwihoreye. Briane, ujya kuri utumira abagabo ngo twabanye mu nzu. Ariko se nabanye n'abo ba ex banjye, ndangije nkajya no kuba umutinganyi? Ubundi njye nzamenya waranshyize he, mpagaze he ku ruhande rwawe? Uri bisexual. Abo bagore bane nasenye, ariko abo bagore nabo banza barendaga gusenya kabisa, ku buryo uwo mugore nza nkamugarika, nkamujya hagati y'amaguru kabisa, ubundi agasenya koko, akagenda akabwira umugabo we ati: "Briane ankoreye ibintu bidasanzwe, ndatashye, ndagiye, ndambivuyemo, urugo ndarusezeye." Mwa bantu mwe, reka mbabwize ukuri. Nari ndi Piripiri, ndi kumwe na Kenny Sol. Kenny Sol si umuhanzi uzwi hano? Dutoragura umwana w'amezi 2 hanze ku modoka yanjye. Nari ndi kumwe na Tesha, ni Tesha wagiye kumureba umwana. Umuntu wa mbere wangezeho ni Yago hano mu rugo. Umwana aramubona w'amezi 2, icyo gihe anansabira n'imigisha. Abanyarwanda babivuze ukuri ngo hangana bakundanye. Iyo abantu bakundanye hakazamo agatotsi hagati yabo, byose baza gushyira hanze, maze ibyari amabanga bikaza kugaragara, ibyari imizinga bikaza kuvamo imyibano. Yago na Jihad bari inshuti cyane magara muri entertainment cyane yo mu Rwanda, na n'uyu munsi kandi baracyakunzwe kuko bafite abafana benshi cyane babakunda. Reka nanakubwiye, jye n'ibirego nari narakureze narabirotiye, nabikuyemo, kubera nasanze ndi kudealinga n'umuntu ufite ubugome. Wenda utavuze ngo afite ibyaha, ufite n'ibibazo muri wowe, wifite ibibazo nawe, si wowe wabitewe n'ibibazo. Ariko icyo ntikubwiye, kuko umuntu arareba akavuga ko ibintu ashobora kuza bakanamupima, bakavuga bati ni urumogi rwabimuteye. Gusa urabona ntaba ndiwe n'imbwa, ntaba ndiwe n'imbwa, ntaba ndiwe n'imbwa. Yago rero, nimba warabuze views, icara, wicare usaba Abanyarwanda, ubereke icyo ugiye kubabwira, bakukurikira. Abanyarwanda ni abana beza, nta muntu banga, baba bazi yuko umuntu bamufite ari ikirara, sibyo? Ubu se wibwira yuko Abanyarwanda batanzi? Baranzi neza, barasobanukiwe, baranzi. Nzagukorera mu muhogo rimwe uzagira ngo ukubiswe n'inkuba. Jyewe utagira ngo ni ahangaha umuntu aba yarakwihoreye. Uricara ngo abantu ngo bagize bate, ngo ayo mati, ayahe mati? Ntiwagiye ukisararanga, ukikarakaza ubufaranga? Amafaranga ya dabije azakurwaza umutima. Hari n'igihe uzikingirana wowe umutima ugacika, nutagana abaganga ngo bakwiteho, ngo unagende mu rusengero bagusengere, wige kubana n'abantu, wige iga. DJ Brian yariye umwanda, Jihad wose sinakubwira. Ibaze nanjye nibaze, ese izi mbabazi Yago ari gusaba azazihabwa? Ni ahangaha nsuki iki kiganiro, mucyumva kandi mukagikurikira kuri Disuse TV. Nitwa Aisha Aridosi. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikiganiro twazakuganirizaho ubutaha, watwandikira muri comment cyangwa ukaduhamagara kuri izo nimero ziri aho ngaho kuri screen. Ni aha nsuki iki kiganiro, ndabashimiye.